Tugaruka kuri Mutagatifu Patrick. Mutagatifu Patrick. Saint Patrick. Yamabaye cyane mu kinyejana cya gatanu mu Bwongereza na Ireland, arazwi cyane. Itariki yizizwaho ni itariki ya 17 Werurwe. Ni umutagatifu n'intumwa y'igihugu ya Ireland. Yashimiye ko yazanye ubukristo muri Ireland. Bamwe bamwita Patrick, abandi bakamwita Patrice. Patrick rero yavukiye mu Bwongereza mu muryango w'Abaromani. Afite imyaka 16 ubwo abasahuzi baramutwaye, baramushimuse, bamutandukanya n'umuryango we w'abakristo, ajyanwa mu bucakara. Yamaze imyaka igera kuri 6 ariko aza kubacika asubira mu rugo, ajya iwabo mu gihugu cya Ireland. Nyuma yaje kujya mu bindi bihugu nk'Ubufaransa, acengerwa n'iby'iyobokamana theologia, abifashijwemo na Mutagatifu Germain, yagize umwepiskopi, maze muri 1832 yiyemeza cyangwa se afata umwanzuro wo gusubira mu gihugu cye kugira ngo akigezeho inkuru nziza. Kubera ko abaturage ba Ireland bemeraga Imana nyinshi, ntabwo byamuruhije kubumvisha amahame y'ubutatu butagatifu. Ibyara amayobera abicengeza mu bwenge no mu muco w'abanyagihugu ahereye ku mwami. Kuva ubwo yabaye intumwa yemewe ya Ireland n'iya Kiliziya, kuko yagaragaje uko ukwemera kwe guhagaze ndetse n'ukuntu kwemera kwafashije abanya Ireland kuyoboka Kristo. Amazina nyakuri ubundi yitwa Maion Sukati. Yavutse muri 1345 nyuma ya Yesu. Yitabye Imana ku itariki 17 Werurwe mu mwaka wa 1631. Amaze guhashya inyigisho z'ubupagani. Hari udukoryo azwiho tujyanye no kwirukana inzoka ngo muri Ireland. Azwiho kuba ngo ariwe muntu wirukanye inzoka muri Ireland, ariko abashakashatsi bavuze ko iki ngiki ari ikinyoma cyambaye ubusa. Ubundi inzoka ziboneka mu migabane yose igize uyu mubumbe dutuye, uretse umugabane wa Antarctica. Tutibagiwe n'ibirwa bifite ubuso bunini birimo za Ireland, za Iceland, za Greenland, ibirwa byo muri za Hawaii n'ibindi birwa byo mu nyanja ya Pasifika ndetse n'iy'Abahinde. Ireland rero ni igihugu giherereye mu majyaruguru y'inyanja ya Atlantic, ikora ku mugabane w'Uburayi. Ubukristu rero bwakwirakwiye muri iki kirwa ahagana mu kinyejana n'ubundi cya gatanu. Iki ni igikorwa gishimirwa cyanatangijwe n'uyu mugabo Patrick, waje kugirwa nyine umutagatifu Patrick na Kiliziya Gatolika. Kubera imirimo myinshi yari itangaje irimo kuba yaramenesheje abapagani bakoreshaga inzoka mu mihango y'idini yabo, bamwe mu bakristo bo muri kino gihugu bizera ko umutagatifu Patrick wakundaga kwambara igishura cy'ubururu ari we waba yaravumye inzoka zose zahabaga. Ariko nyamara babibeshya kuko ngo nta nzoka yigeze iba ku butaka bwa Ireland na mbere y'uko umutagatifu Patrick aza kuhavuga ubutumwa bwiza. Saint Patrick ntabwo yari kubona inzoka kugira ngo azivume, nk'uko abahanga n'abashakashatsi babikoreyeho ubushakashatsi. Bamwe bajya bavuga ngo Patrick ngo yarazirukanye, ngo yazihubuye ku gasongero k'umusozi ngo aziroha mu nyanja, ubwo zari zimaze iminsi 40 zihunga ubukonje buba muri Ireland. Bakavuga ko ari igitangaza ngo uyu mutagatifu Patrick yakoze, ariko ni ukubeshya, ni ikinyoma. Imyizerere ihakanwa byimazeyo n'ubushakashatsi bwagiye bukorwa mu bihe bitandukanye, ubwiswe National Geographic bwo muri 2014 bwagaragaje ko umutagatifu Patrick yakoze byinshi, gusa kwirukana inzoka ntabwo yari kubibasha, kuko nta nzoka n'ubundi zabarizwaga ku butaka bwa Ireland. Ni ubushakashatsi rero bwakorewe ku bisigazwa by'inyamaswa zabaye ku butaka no mu mazi muri Ireland, bwashimangiye neza ko nta nzoka zigeze zihakandagira. Ntabwo nibanda cyane kuri buno bushakashatsi no ku mateka y'uyu mugabo cyane, ahubwo ikituraje ishinga namwe mu magambo umutagatifu Patrick yagiye avuga yahinduye abantu benshi, nawe yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo yigeze kuvuga ngo imbaraga z'Imana zituyobore, ubwenge bw'Imana butwigishe, ukuboko kw'Imana kuturinde, ijambo ry'Imana rituyobore.
yagiye avuga amagambo menshi yibanda cyane ku bushobozi no ku buhangange bw'isumba byose ariko rena y'ubuzima busanzwe yagiye avuga yigeze kuvuga ngo ntabwo uzabona ibyo wifuza byose kuri iyi si ariko igihe cyose uzajya ubona ibihwanye n'imirimo ukora ibihwanye n'ibyo wakoreye aravuga ngo nuba mwiza abantu ntabwo bazabasha kukwirengagiza yaba mu byo ukora aba mu ba mbere mu byo uvuga ubinyoza mu mibereho ube mu ba mbere isi ntabwo izigera ikwirengagiza impamvu ubona isi yakwirengagije iyo bagiye kugabanya abakozi wanyu ni wowe uri kuri tanjanti ni wowe baheraho kubera ko ntabwo ari wowe mwiza mu bakozi bose Patrick yarabivuze nuba mwiza abantu ntabwo bazabasha kukwirengagiza uzajya uhora nyine mu b'imbere yaravuze ngo nzi neza mu mutima wanjye ko ibyo ndi byose nabihawe n'Imana aranavuga ngo ibintu ni bitatu niba ushaka kugira ahantu ugera ntuzigere urekera aho kugerageza ntuzigere uhagarika kwizera ntuzigere ucika intege ubundi uzategereza igihe cyawe kizabisobanura yaravuze ngo ntuzigere wizera imbwa ngo igucungire ibiryo byawe mu buzima bwawe ntuzigere na rimwe wizera ko imbwa igucungira ibiryo byawe nawe se wasize inyama urindisha imbwa ntuzigere ukora ikosa ryo kwizera imbwa kugira ngo igucungire ibiryo byawe iri ni ijambo rikomeye ryavuzwe na mutagatifu Patrick ntuzigere wizera imbwa kugira ngo igucungire ibiryo byawe yaravuze ngo Kristo ahora iruhande rwanjye Kristo imbere yanjye Kristo inyuma yanjye Kristo muri njye Kristo munsi yanjye Kristo hejuru yanjye Kristo mu mutuzo Kristo mu kaga Kristo mu mutima ndetse no mu mitima y'abangunda bose Kristo mu kanwa k'inshuti zanjye mutagatifu Patrick Kristo yahoraga mu bintu bye byose igeze kuvuga ngo icyubahiro cyacu gikomeye ntabwo ari ukutigera tugwa ahubwo ni ukuzamuka igihe cyose tuguye burya icyubahiro cyawe ntabwo ari ukutajyugwa ahubwo icyubahiro cyawe kiva ku kuba ubasha kuzanzamuka cya gihe cyose waguye kudahomba ntabwo ari cyo cyubahiro cyawe ahubwo icyubahiro cyawe ni uko ushobora guhomba ukongera ukazamura umutwe ukongera ukunguka kudatsindwa si cyo cyubahiro cyawe icyubahiro cyawe ni ugutsindwa ariko ukongera ugatsinda ukongera ukazamuka ukongera ugatsinda yaranavuze ngo intsinzi ni ibiba nyuma yo kurokoka ibyagutengushye byose intsinzi ni ibiba nyuma yo kurokoka ibyagutengushye byose yaranavuze ngo gisenga Imana ijye iguha kwihanganira ibyo unyuramo iguhe n'imbaraga zo kwiyemeza mutagatifu Patrick kandi yaravuze ngo buri munsi ndateganya kwicwa cyangwa se guhemukirwa ariko ntacyo ninya kubera amasezerano y'Imana iyo ufite isezerano ry'Imana ntacyo gutinya kiba gihari yigeze kuvuga ngo niba ubishaka uzabona inzira ariko niba utabishaka uzabibonera urwitwazo impamvu wari ufite urwitwazo mu bintu runaka ni uko utabishaka iyo ubishaka ubona inzira ikintu cyose iyo ugishaka ni umwete ubona inzira zacyo ariko iyo ugikerensa ubona urwitwazo iyo watangiye kuzana urwitwazo menya yuko icyo kintu uragikerensa ntabwo ugishaka bya nyabyo yigeze kuvuga ngo gerageza gusa kuba mwiza kurenza uko wari ejo hashize buriya jya ugerageza kuba mwiza kuruta uko wari ejo hashize uzashiduka ari we muntu mwiza isi yose ireberaho gerageza gusa kuba mwiza kurenza ukuntu ejo wari umeze uzashiduka ari we muntu wa mbere ku isi mwiza mu bariho hanyuma aravuze ngo mu gihe cy'ibihe by'umwijima niho tuba tugomba kwita cyane ku cyatuma tubasha kongera kubona urumuri cya gihe ugowe cya gihe wakubiswe cya gihe uri mu ngorane nicyo gihe ukwiye gukora cyane kugira ngo ubashe kongera kubona urumuri yigeze kuvuga ngo umururumba ni igikorwa cyica ntukifuze ibicuruzwa by'umuturanyi wawe yaravuze kandi ngo wizera azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka uko niko Imana ivuga yaravuze ngo imbaraga ntabwo ziva mu byo ushobora gukora
bituruka ku gutsinda ibintu wigeze gutekereza kudashobora. Burya imbaraga ntabwo ziva mu bintu ushoboye, ahubwo imbaraga ziva muri bya bintu watinyaga, watekerezaga ko utashobora, none wabigerageza ukabona urabishoboye. Aho ngaho niho hava imbaraga. Mutagatifu Patrick yaravuze ngo ntabwo mwijeje ko urugendo uzanyuramo ruzaba rwiza, ariko ndakwizeza ijana ku ijana ko ku iherezo ry'urugendo bizaba byiza kurenza uko ubitekereza. Mu rugendo rw'ubuzima nta kintu nakwizeza, ntabwo nakwizeza ko ruzagenda neza. Uzagenda uhura n'imisozi yo gusimbuka, amabuye usitaraho, abagutega iminsi, ariko ndakwizeza ko nukomeza urugendo ijana ku ijana ku iherezo ry'urugendo rwawe bizaba byiza kurenza uko ubitekereza. Yaravuze ngo kuba twarahisemo ibyishimo nk'amahitamo si byo bituma duteza imbere ubutwari bwacu, ahubwo nibyo bidufasha kurokoka ibihe bitoroshye byitambika mu buzima bwacu. Yaravuze kandi ngo iyo utinya urugamba rwawe ukabona ibibazo bije ukiruka ugahunga inshingano, urugamba rwawe ruragutwara rukakunyunyuza. Ariko iyo uhagaze ugahangana n'ibibazo ugahangana n'inshingano birangira utsinze. Kandi burya iyo udahari mu bibazo niyo byakemutse ntabwo ubimenya, niba ibibazo bize ugahunga nibinakemuka ntuzamenya ko byakemutse. Yaravuze gukomeza inzira watangiye ntucika intege, ikintu cyose ukeneye kizakugeraho mu gihe cyacyo. Ntabwo ugomba kwihutisha ibihe, wowe komeza inzira watangiye ntucika intege, ikintu cyose ukeneye kizakugeraho mu gihe cyacyo. Yaravuze ngo igihe cyose uzumva unaniwe uzige kuruhuka, ntuzakore ikosa ryo kuva ku bintu kuko wananiwe gusa. Hari abantu benshi bananirwa akumva afite imvune nyinshi akavuga uzi kano kazi ngiye kugahagarika kubera ko ndananiwe. No, Mutagatifu Patrick arakubwira ngo igihe cyose uzumva unaniwe uzige ukuntu waruhukamo, ntuzakore ikosa ryo kuva ku bintu kuko wananiwe gusa. Kunanirwa gusa ntabwo bihagije kugira ngo uve ku bintu, uhindura page iyo ubona byanze. Ariko kunanirwa byonyine ntabwo bihagije kugira ngo uve ku bintu, ahubwo iyo unaniwe ushaka ukuntu uruhuka. Yaravuze ngo niba bitaguhangayikishije ntibizanaguhindura. Burya uhinduka kubera ko ikintu kiguhangayikishije. Niyo mpamvu guhangayika bigomba kubaho kubera ko tuba dukeneye impinduka mu buzima. Ntabwo wagira impinduka utarahangayitse. Ntabwo ushobora kureka itabi ritaraguhangayikishije. Ntabwo ushobora kureka ingeso mbi ukora zitaguhangayikishije. Niyo mpamvu niba bitaguhangayikishije ntabwo bizaguhindura. Mu magambo yose Mutagatifu Patrick yavuze nasoreza kuri iri ngiri. Yaravuze ngo urwego rwose ushaka kugeraho mu buzima bwawe ruzagusaba indi shusho yawe, kandi iyo shusho iri no muri wowe. Hindura byose kuri wowe niba ushaka izindi mpinduka. Urwego rwose ushaka kugeraho mu buzima bwawe ruzagusaba iyindi verisiyo itandukanye nawe. Ibi ni byawe nimubwira ngo niba ushaka guhindura ubuzima bya nyabyo hari ibintu bitatukwiye guhindura. Ni nayo verisiyo Patrick yavugaga. Hindura inkuru y'ubuzima bwawe uko abantu bakuzi kose ubihindure, witwa umuntu mushya. Niba abantu bazi ko uri umugome ubihindure, niba bazi ko wikunda ubihindure. Hindura nyine inkuru y'ubuzima bwawe, bya bindi abantu uzi bakuziho ubihindure. Icya kabiri, uhindure umunsi wawe. Igihe wabyukiraga ugihindure, igihe waryamiraga ugihindure, ibyo waryaga ubihindure. Icya gatatu, uhindure inshuti zawe. Ibintu bitatu numara kubihindura, urwego rwose ushaka kugeraho mu buzima bwawe uzarugeraho, kubera ko uzaba wahinduye ishusho yawe iri muri wowe. Uzaba wihinduranyije iyo uburure niba ushaka guhinduka kuri iyi si. Namwe mu magambo rero nasabwe n'umwe mu bavandimwe bakurikira inzu y'ibitabo, ni umwe mu bakatolike bakomeye cyane, aririmba no muri korari imwe yo kurikiriza imwe nari busobanure. Ariko ndabizi yuko wishimye, kandi aya magambo yafashije benshi bayumvise, anafashije benshi bayumvise, none angana bizeye. Mutagatifu Patrick.